2 zaba ugiye kunterura cyangwa ndi ingurube. Ikiro cy'akabenzi kirimo kiragura 2, wowe ushaka kungura nk'akabenzi. Ntabwo kiri kugura se, njya kukigura. Aha ari mu ngurube pfiriki. Kiba gitetse se? Kiba kinakaranze. Ariko iyi ni karitsiye y'abayede. Ni iy'abakarani. Ntibaze nkubeshye. Reka nkubaze, uri umupapa cyangwa uri umusore? Ndi umuyede. Ndakubajije, uri uracyari umusore, uracyari ingaragu cyangwa ufite umugore? Nase umugore ugenda umuhetse? Ushobora kuba umufite wamusize mu rugo ariko ahari. Umugore se iyo ahari, ubu se ntabwo nagutereta? Kandi ufite umugore. Neza ko wamufite bivuze ko natatereta abandi. Ese ugwatunga abagore babiri woroshe? Neza abagore babiri bivuze ngo ngende mbateruye, cyangwa umugore w'umuhure niwo muteretera? Wabasha kumumanajinga se? Usibye no kumaranana mu masa, ubwo se urumva wabuze iki? Ntabwo cyafataga kamera igeze kizoza. Ubwo se ugwa mu masute? Ni ukumuterura nkanamukarisa, ahubwo guhakarisa umuntu utamuteruye. Ujya ubibasha se? Aha ndabikora cyane, nkanamutendeka. Uri gica noneho. Noneho umugore aravuga ati: "Ni njye warongowe." Usibye no kumurongora nanamukarisa. Nawe se umugore wawe azi Igishinwa nawe? Aya ntanga kano kayira kagera ku muhanda. Ese umugore wawe azi Igishinwa, man? Azi Igicayina. Nta cya kindi ujya uvuga. Never forget. No ever forget. For you. Oya, ubundi uvuga uyu mukobwa ariko ntamukunze, nubwo arimo arabona ndeba nk'igitero. Oya, ntagushyiremo. Oya. Ubwo ndasa n'imvubu. Urasa n'ingagi. N'ingagi. Niyo mpamvu nta muyede urya ubuki. Iyo umuyede ari ubuki arayitwa, uzarebe neza, nakubeshya. Nta muntu wakuze arya amamesa, urya mayoneze. Baza nariya mayoneze, ndi umuyede, nahita mitwa. Wowe uri kukira. Ntabwo urimo, ndabizi. Si wowe ikiganiro cy'amaforodinga. Umva njyewe. Never for you. Noneho mubishaka kurya utaruzi se, arumva inkoko iri mu magi se, cyangwa n'utuntu wenda bumvaga. Reka da. Ngashyiraho se nako muragakeneye? Uwo nguwo bamwita Kinigi. Ngasuhuza abafana, bababwiye ngo bye, murakabaho. Abafana, good night. Is header, he is brother, he is hero, he is hero, is a bad guy. Tuzahura mu kindi gice.